ngaho gerageza umwe ku mata mu gake gake ngaho ngera umuntu zikaba amata ameze nk'ayo mu cyaro guteze numva aryoshye ngayinywesha aya ngaya agura angahe ibyo ngibyo ntibigire ikibazo ni uko nta bushobozi nayo ifite burenze niyo mpamvu niranje muri buno buryo wihangane nakabaye nakuguriye nk'inyange wenda ariko ni uburyo nari nshoboye nyine kuba nabikoramo inyange ariya natwe mu cyaro turayizi ariya aba apakinze mu ishashi none se wa musore we ntabwo wambwiye n'izina ryawe ariko njye nitwa Chris. Witwa Chris? Nose Chris nagusanze hano nyine ushonje wicaye hano ku muhanda ubundi nyine ngira story yawe inkuru yawe imeze ite? Urumva nagize hano na saa 12 za mu gitondo nanavuye mu cyaro hari umuntu wanyemereye akazi ariko nagize ahantu nyine ndamushaka ndamubura. Yakwemera akazi mu buhe buryo nyine mbwira? Nyine yarambwiye ngo urumva nyine ngo hano umuntu w'umujyi ngo hama akazi kenshi. Yarambwiye ngo mve mu cyaro nze anshakira akazi birangira nyine mushatse ndamubura ariko nyine mfite nimero ze ushatse nyine umuntu yamuhamagara. Ufite telefone? Waturutse mu kihe cyaro se? Mu majyaruguru. Sheri lupele gukumbuye cyane naje ndashobora. Reka tuze turi tubone saving ubundi uko gukora gutya gusa. Shese umuntu wari ukumbuye nyine bibiri gutyo gusa. Nyine tubivuga gutyo. Oya ariko nyine baga gukora kukurebesha ijisho gusa gukoraho. Yahise kamubaza. Wari ukumbuye kunkora no kundebesha ijisho cyonyine. Abanzi bya mbere. Ibindi ni kugira kubona. Kureba. Nagakurikiraho. Ibyo nshaka kumva ntabwo ari kuvuga. Sibigorosha. Wiriye kunkoraho. Nibyo nanone ukurikijeho. Okay, it's okay. Wakumbuye. Banza ukomeze step zose zigere. Ube kugusoma. Wait. Bikore nyine. Bikore. Uzi? Ngiye nyemerera. Ukuntu nkumbuye kugusoma mbikora urebe utuntu mukorera. Lawe. Ndabeshya se? Ndabeshya. Mwereke uburyo bakumbura tu. Ego. Okay, nta kibazo. Yayifashe. Allo, Jean Paul.
ni Chris nagushatse nakubuze. Ni Chris nagushatse nakubuze. Wa undi muturanye mu cyaro. Umwe kwa nuza kwa Maria. Alo? Wabanditse nimero itari yose? Oya, ndabizi neza ko ari. Nise kavuze ko atakuzi. Ngera umuhamagara. Umuhamagara ashaka kwa cyangwa wishe nimero? Urumva banyitaga Rudomoro, ushaka gusanga aho namubwiye izina ritari ryo. Yizibye. Atumva. Nimero ndanayibuze. Nimero yibuze. Teringi. Urabizi neza ko ari we uhamagaye? Nimero yayikuyeho? Jean Paul. Sibona, ariko ndabizi neza ko ari iyo nimero mawe. Niba uhamagaye urabizi neza? Ndabizi. Okay, noneho rero muri kano kanya nta kintu mfite nagufasha, sibyo? Ntabwo nagendanye amafaranga, ibice nari mfite byo ngurema no mata, nta kintu mfite nagufasha muri kano kanya. Ariko nenge gusura boyfriend wanjye. Iba nta kintu bigutwaye, twajyana namusaba amafaranga, nkamuhaye make yo kwifashisha. Hari ikibazo? Wabukoze wawe jana nisubirira mu cyaro. Ntabwo nagusiga ku muhanda. Okay, ngo fata ibintu bya tugenda. Sekuri kundeba ukisetse. Kukubona mutarumva nuzi ibitwenge akanyamuneza. Ufite isoni. Cyane Ubwo buciye ku hano hari umuntu isoni. cyane ukwe. Iyo rero mutarumva sarigire. Nzi n'iki kigutera isoni. Ugira ari igihe hari utuntu wibuka. Kaha ndi mu buriri. Sure. Skoro bawapfumbase. Jera abanyapfumbata. Bebe. Jera abanyapfumbata. Bawapfumbase. Twegeranye ku buriri bumwe. Ntabwo bikomeye. Ariko ni ngombwa ngo bibere mu buriri gusa. Ni ngombwa ngo bibere mu buriri gusa. Kubera gusa. Twabikorera mushere. Gusa twahite. Sinjye nawe duhari twahite. Sheri ku kazi nawe kujya. Mu nzu yanjye nawe se wenda ari mu nzu ntoya ariko ni mu nzu yanjye. Aya sheri hano ntabwo. Studio ni editingiramo amafoto. Bisobanuye ko ari mu rugo mu cyumba. Twese ibintu byose bizajya bibera mu mashuka, reka wumve n'ibibera muri studio wemera nabyo uzajya ubona ibyo ukumbura. Aravugagiza ibintu umuntu akumbura sibyo mu ntebe muri sara. Igihe kandi ko numara bidakora. Mu ntebe? Urashaka? You want to? Do you want? Urashaka? Uvuga ngo tugende mu nzu nini? Tujye mu nzu nini. Ndagukumbuye cyane. Iko baya. Ese wati hano muri studio. Hari ikintu bita quickie. Cyagagiye kakora. Abagire ko gutuma mvuga ibintu nasanzwe mvuga. Ari kwikura kandi? Abari ka kantu k'umunota nk'umwe ariko kihuse kabiri yawe mutare mwiteze. Kaza kaguruka. Ubundi two tugira abazungu. Ego. Ariko tugiye kwibuka abazungu none. Biri kumamagara. Cyane Emery.
ari busy. Very busy. Mwitabe. Hmm? Mwitabe. Tugura mwitaba mu kabanya. Sure. Ndaza gusobanura iki se? Afashije. Okay. Ntabwo mwitaba na mwe so tukomeze. Ndi kukubwira. Agakwiki kanga muri studio ntabwo ari neza. Nuko ntabwo wagiye kumbura. Umunota umwe n'igice ari mu rezi. Ukarica. Tugende mu nzu. Tugende mu nzu. Nta kibazo sheri. Okay. Let me switch off. Okay. Then tugende. Okay. Okay. Let's go. Isso bagulho. Qualquer dia, mano. Isso bagulho umeze neza. Urumva mu mubiri umeze neza. Kubyira kubwira ngo twinjire ukabyara. Oya, ukanye. Utegereje iki kimvura igwa? Imvura ibanza igwa. Oya, kanye. Tuza twinjira. Hari ikintu nshaka kwerekana twinjira mu nzu. Byadaje. Neza. Byadaje. Ego. Mubaze utuntu dutatu. Nako dutatu ndakavunjamo kamwe. Ndamutse ngusomye aka kanya. Wahita unkubita urushyi. Aya ntabwo kubiturushye. Ntabwo nkubita urushyi. Sure. Kuri kugira isoni n'abandi bantu bari hano. Ntabwo twemera ko twinjira mu nzu. Ubyemera? What the fuck is going on between you? Ndababaza niki kiri kujya mbere hagati ya baby waje se? Yawe na best friend wanjye. Ni ukuvuga ngo tujye mu nzu se? Ceceka we naje ngufite muri kano kanya. Baby. Rana, I'm talking to you. Niki kiri kujya mbere hagati yawe na boyfriend wanjye? Niki kiri kujya mbere niwe mbaza? Sorry. Baby ariko nyine nagusobanurira sibyo? Niba ngubwira twinjire mu nzu mubwira. Nta kintu cyo kunsobanurira. Nyine twinjire. Nta kintu ufite cyo kunsobanurira. Byose nimo ndabibona. Nabibonye. Murashaka kungira injiji njyewe, sibyo? Right? Byiza. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Wagaga ngaha ni cyo mfite. Hari umuntu wendindiriye umuje hano mu gipangu.
witwa nde? ni umuntu duhuye yaramfashije arambwira ngo ngume hano. Umuntu nta zina agira, ni iki mbwira ikibazo ufite kugira ubwoba? Mbwira ikibazo ufite numve ko nakufasha. Ndabona ufite umufuka ntabwo nzi. Siye ko nyine nawe yarambwiye ngo aramfasha, ariko urumva nageze muri uno mujyi vuba, nari nje gushaka akazi, navuye iwacu nyine nimugoroba. Ngeze hano ahantu nyine yambwiye umuntu musanga, birangira namubonye, ariko turamuhamagara ahita ambwira ngo ntabwo anzi. Uje kureba umuntu se? Oya, yambwiye ngo nze arampa akazi, ariko birangira nyine ntakamaye. Wari uturutse hehe? Mwisi nyine mu cyaro. Nabyumvise. Umuntu yaraguhamagaye uje kugira ngo agushakire akazi? Kugira ngo nshakire akazi. None uri kumuhamagara nakwitabe cyangwa nimero ntabwo igucamo? Namuhamagaye turamuvugana, ariko arambwira ngo ntabwo anzi. For sure? Kandi ejo hari hashize icyumweru twahanye gahunda y'uko ngomba kuza akampa akazi. Witwa nde? Njyewe nitwa Chris. Urumva mu rugo ubuzima bwakanze, umuntu abaje gushakira mu mujyi nyine, ariko nyine umuntu yanengushye. Ufite telefone aha ngaha? Ndabona ntazi. Ufite telefone? Ngiye ikintu mbona ko nagufasha. Nta telefone mfite. Urumva telefone nari ndimo mu rugo nyine mfite ikibwana cy'ingurube, nari ndimo kugikukira, telefone igwamo nyine, igwa muri kugikukira. Telefone muri make nta telefone ufite? Nta telefone mfite. Reka nguhe nimero yanjye, sibyo? Nguhe nimero yanjye, sibyo? Mu buryo kugira ngo ubone uko ngufasha. Umuntu niba ntabwo ufite wamufasha mu buryo wamuvugisha, ariko ikintu nagufasha ni uko naguha nimero yanjye, ese ndayiguha gute? Ahubwo wowe wamenya iyawe, sibyo? Noneho umuntu tukaza kugerageza cyangwa umenye nimero y'uwo muntu tumuvugisha. Urayizi mu mutwe se ahubwo? Nyine uwo mushuti nako uwo muntu twahuye, umukobwa yinjiye muri cya gipangu. Kiriya ndi kubona hariya hirya? Akinjiyemo nyine arambwira ngo mbe ngumye aha ngaha, ngo araza amfasha. Yanamuhamagariye nyine, niwe wavuze nyine, ambwira yuko Chris yaje, ariko nyine ahita ambwira ngo uwo muntu ntabwo amuzi. Twajya kumuhamagara ngo kudufasha. Chris, mpa nimero yawe, njye nageze ndebe ukuntu nagufasha pe, kuko nzumva ntabwo bisobanukiwe n'ukuntu. Ntabwo keretse ahubwo wowe n'umi yawe. Urayifata mu mutwe se? Ushaka akandi kantu wanjye? Ndashaka nyine akantu. Cyangwa n'uyifata mu mutwe nta kibazo. Ndashaka akantu ndiyaranja. Ninza kubona birabangamiye, ndebe ukuntu nagufasha. Uraba ukoze ni ukuri. Andika 078 0 54 57 67 16 540. Umva reka mbwire rero, ndumva waza kumvugisha pe. Niba ukundira umvugishe, ngere ukuntu nagufasha, sibyo? Niyo byiza byakoroha. Yego. Ibintu biragoranye kuvuga ngo yinjiye hariya, yasohokeye hano, biragoranye kubyumva. Ariko numvugisha uriza kunyibutsa ko ariwe Chris twahuye. Nyine usiye ko mfite nyine na nimero y'uwo muntu se? Nimero y'umuntu wanyita ku gapapuro, ariko ndaza kuza. Okay, uze kuyireba umvugishe, uze kuyireba noneho tuze kuvugana ndebe ikintu nagufasha. Chris, sawa rero, ubwo uzamvugisha, sibyo? Uzamugisha wenda ndagerageza nkareba ko ndumva naguha akazi. Nimero yanjye se wayisiganye? Wampa akazi nkaguma muri uwo mujyi? Ntabwo ukunda mbona ibintu uri kumwana gusobanura, ariko wamvugisha tukaza kuvugana. Okay, sawa, taza kuvugana, sibyo? Umvugishe twere nimero guhaye. Baby, mva nkubwire ukuntu byatangiye, sibyo?
nyine yaraje kundeba bisanzwe ntabwo ndi kwizera ko ibyo ndi kubona ari muri kano kanya. nyine numva sinari ngiye kumubwira ngo tugende mu nzu I can't even believe this. niko wari usanze ari kunsuhuza kwa kundi bahoberana nyine bisanzwe. Yagusuhuzaga. I can see. Ndabona ko yagusuhuzaga rwose. Ni kuri amusuhuzanya. Yari kumubera nyine bisanzwe. Yaguhoberaga sibyo? Yaguhoberaga Chenko. Baby, please. Please. Rana. Baby, hey. Baby. Rana. Best friend what? You know you're my best friend. Urabizi byose bijya mbere yanjye na Chenko. Nyuma y'ibyo uzi byose ni wari kunshitinga. Baby ariko sinagusobanuriye ko ndi igicucu nyabake kitabasha. My gosh. Baby, please. Ibi ngibi ntabidanje bana. Subiza ko ukunda baby. Hey. Urabizi ndagukunda. Wait. Ibi byose nta bintu birenze. Please. Nimusubire mu byo mwari murimo. Byose nabibonye. No. Ibyajyaga mbere byose nabibonye please. Harindi jambo nshaka kumva nyuma y'ibyo mbonye. Okay. Basi yeye. Oya musubire ugenda umuhobere nkuko bikoraga. Genda. Yari satani please. Yari satani. Nagaruka umuhobere. No. Mbiciye mood biragaragara. No. Umva mubwira ikintu kimwe sibyo baby. Ni satani yabiteye. Subiza uko nkunda. Ndana uri inshuti nyabaki. I'm sorry. You're sorry. Look at me. Numva naso nufite. I'm sorry, Emily. Ariko twabiganiraho bikarangira. Ibiki twaganiraho? Nyine ni ibintu bisanzwe nyine ni amakosa ni ibintu ni shitani yadushutse nawe. Ni ibintu bisanzwe kuba nsanzwe gubera na best friend wanjye. You are kissing each other, right? Byose nabi. Nyine urumva twari tumaze akanya turi kuganira. Nyine nabyo biraba ariko ntago ari ibintu twari twagambiriye please. Wait, don't touch me. Baby, hey. Wanyumvishije sibyo? Please, musabye imbabazi. Ntabwo bizongera pe. Ni kwa kunda abantu bashiduka ibintu byabaye batazi nuko byagenze. Murantunguye. Abel. Murantunguye muri buzima. Nyine ntabwo ari ibintu twari twapanga, nubwo ari ibintu twari twagambiriye. Abel. Sinzi impamvu nyirimo kuvugana nawe muri kano kanya. I don't even know what. Hey, I'm your boyfriend. No, you're not. You're not my. I am. Please. You're not my boyfriend. Ibyo jambo ni wonyine kwitungutsa mu kanwa kawe. Nyuma y'ibyo mbonye byose bijya mbere hagati yawe. Ese umuntu asabye imbabazi nawe. Shame on you. Nta n'ikimwaro ufite wowe. Shama nawe. Baby. Inshuti ni Yesu. Don't touch me. Please. Baby. Don't blame me. Right? Mugume mu byo mwari murimo. Bisa naho mbiciye umunezero, right? No. I can see. Ntabwo ari cyo bisobanuye baby. Please. Please wambabariye ukareka. Udakora ikosa na rimwe ryo kunkurikira. Babareka kugenda gutyo. Udakora ikosa na rimwe ryo kunkurikira. Niso kuko nagusabye imbabazi wanyumvise baby. Sibyo? Baby waretse kugenda gutyo. Babe. Mabuja. Noneho ubu nagenda nta kibazo. Amafaranga urayabonye se? Mabuja ko mbona mubabaye.
wakwizera ko sanze shira wawe ntawe ari byari kuruta ngasanga adahari. Wakwizera ko nsanze ari kunca inyuma? guca inyuma nyaguca inyuma nyaguca inyuma. Nsanze ari kunca inyuma. Inshuti yanjye magara, best friend wanjye. Abona ko bahindutsira ako mabuja njye nagutungure nanjye shira wanjye namufashe arimo kunca inyuma. Mpamvu nifatiye umwanzuro wo kwishakira akazi ngo nizire muri uno mujyi ndebe ko nabona akazi. Ibaze noneho ko ngewe nsanze ariko inshuti yanjye magara atari n'umuntu byibuze usanzwe wo ku ruhande ngo mvuge ngo inshuti yanjye izi byose, izi uburyo nkundana n'uwo muhungu, yarangiza akajya kunca inyuma. Nta nshuti magari ibaho mabuja. wakubwira ukuntu umukobwa namwizeraga, wakubwira ukuntu ariwe nafatiragaho icyitegererezo, wakubwira like uruhare nari mfite mu buzima bwe. Okay, mabuja akamubwira kandi akivuze ko Bibiliya ivuga ngo ntukizere umwana w'umuntu. Siko Bibiliya ivuga ngo ntukizere umwana w'umuntu. Ubu nibwo mbibonye. Umukobwa nizeraga, umukobwa twasangiraga buri kimwe, nta kintu kimwe yansabaga, nta fasha yansabaga ngo mbumwime mbufite. Ariko ntunguwe no kubona kumwe na boyfriend wanjye azi ikijya mbere hagati yanjye azi imyaka tumaranye njye nawe, yarangiza akajya kunca inyuma. Nsanze barimo barasomana yamwegetse ku gikuta. Ndumva ndangiriyeho. Umuhungu yari namwengetse ku gikuta. Umuhungu akagira udukoryo. Ubu sinzi icyo nakwizera muri kano kanya, ntabwo nzi nimba amaso yanjye ibyo abonye ari ibyanyabyo cyangwa se sinzi. Ndi kumva nyine ndi mu nzozi, ndibuze nko gukanguka nyuma, kuko sindi kwizera bimaze kubona. Ntabwo ndi kubyizera pe. Ndimo ndarushanya amaso yanjye nkumva. Ese mabuja umuhungu wamukundaga cyane. Yari boyfriend wanjye tumaranye imyaka itatu. Uri kumva icyo kintu? Siko umuhungu ari ipusi. Umuhungu ni ipusi noneho yandi w'umukara. Ipusi ni ikintu giciriritse, ni imbwa. Buriya mabuja hari ikintu twibeshya, wana ugafata umuntu ukora ibintu nk'ibyo n'ibyo mu mwita imbwa. Buriya imbwa ni ikintu cyiza, basi reka tumwite ipusi. Umuhungu ni ipusi. Ipusi we ifite akahe gaciro? Urumva ipusi sijya kunyahuza gusa urumva arimo kunyahuriza ku gikuta. Aba nyine umuntu n'umuto. Ariko mabuja reka ahita basi. Mabuja reka kabikase ko nta keza. Mabuja kabikase ko nta keza. Twakabaye twarabimenye ko ibintu ari uko nguko byarangiye. Kora ngo tuzi ko bahita badufata. Ese ubundi ibi byose twagiye kubikora tureba he? Ni satani n'umubiri wadushutse. Ndumva ndi kwicuza cyane. Isirana ko wari wambwiye ko mwe mwavuganye kubwira ko ari buze kujya gusenga. Ubundi wowe ntabwo wambeshya gasuye wandoshye. Ntabwo nakubeshya. Ntabwo nzi ko nanjye ari buhite aza akadusanga hano. Basi iyo mba nari mbizi twari kugira. Twari kuba twinjiye mu nzu nanjye ntabyo narenze. Nakubeshye ndicujije cyane. Gusa urabona emere ndi bumusubira imbere. Urabona ari ibiganiro ndi bujye imbere yemerine ndi kuvuga. Nanjye ntabwo nzi ko azongera kumvugisha kandi ni inshuti yanjye. Ni inshuti yanjye cyane. Nanjye sinzi niba azongera kumvugisha. Reka mubwire akantu ahubwo. Wajoze ko wansizanga ngahita mbona umugira neza mbwira ngo noneho
nzamuhamagare ngo azampe akazi. uvugisha ukuri Ngo nzamuhamagare ngo azampe akazi. wow Imana ishimwe cyane. Rero ndashaka gutaha wenda azamuhamagara nyine akampa akazi. Buretse gatoya sibyo urabyumva gute nyine nimba nta kintu bigutwaye urabona n'ubundi umuntu mwari mufitanye gahunda yakwihakanye like ntabwo nyine yavuze ko atakuzi nta muntu ufite muri kano kanya urabyumva gute turamutse tujyanye iwanjye nka gucumbikira kuko n'ubundi ndibana nta muntu mbana nawe nyine wabyumva gute turamutse tubanye njye nawe tukabana mu nzu kubera ko nta muntu ufite tubana muri kano kanya n'ubundi mbese ubundi ugira umuntu ugukoropera njye muri iyo minsi ndimo gushaka n'akazi nazangukorera amasuku ukaba ufite amasuku meza mu nzu. It's okay nta kibazo cy'ingenzi ni uko waba ufite ahantu ho kubaka na nyine byanezeza uretse kujya nyine kuba mu muhanda n'ahantu ufite ho kuba byanshimisha nyine uramutse ufite ahantu uri kuba sibyo nta kibigutwaye. Nta kibazo mubuje nyasereka musaba akantu kamwe sibyo mbere yuko tugenda niba nta kibigutwaye wakwemera ukamobera ukamara agahinda afite n'ubusabe ubundi nakumara agahinda kumobera byonyine hari ikintu byafasha. nta kibazo